iracyakurengera, iyahabaye n'ubu iracyahakubereye, iyatabaye n'ubu iracyatabara. Imana ishimwe. Wikangwa n'ibyo ngibyo, izera Imana ishobora, yiringire, ibyiringiro byawe bishyire kuri yo idahishwe ibihe byose. Twasomye ngo ubwo ibihe bidahishwe ishobora byose. Ni iki gituma abayizi batareba iminsi ya Imana ishimwe? Rindira iminsi y'Uwiteka. Iminsi urimo uyu munsi niyo kugeragezwa, iminsi urimo uyu munsi niyo gusuzugurwa, iminsi uyu munsi urangyemo muri iyi myaka ni iminsi yo kuvuga ntibyumvikane, ariko Imana nihindura amateka bizahinduka. Ihangane Shuti ngoramutima zacu, turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana bane namwe. Uko bisanzwe tubakangurira kujya mureba Niyo Lucky TV, tubagezaho ibiganiro bitandukanye, ijambo ry'Imana n'ubuhamya. Uyu mwanya rero n'ubundi tugiye kubaganiriza ku ijambo ry'Imana. Yenda kubabashije kubona icano ari ubwa mbere tubonanye, bwa mbere tutari tumenyeranye, nabo twari tumenyeranye. Nitwa Bongwa Alphonse, ndi umugabo ndubatse, mfite umudamu n'abana. Kenshi cyane mukunda kutubona kuri iyi cano. Turabararika rero aho hirya no hino, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, burengerazuba, ndetse abo mu gihugu cy'u Rwanda cyose, ndetse abo muri Afurika, mu biyaga bigari, ndetse abari muri Amerika, abari muri Aziya, abari mu Bwongereza, mu Bubiligi, abari muri Oceania, mbese abari Buraya bwose, imigabane yose y'isi, turabaramukije mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana bane namwe. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana numvise Imana yashyize ku mutima wanjye, ni ijambo rivuga ngo gukomerera ikigeragezo gituye. Ngiye kubaganiriza ijambo ryitwa gukomerera ikigeragezo gituye. Kuba mu kigeragezo, kugeragezwa, guhura n'ingorane n'amakuba, ariko ukagumya ukaba umukristo, ukagumya ukaba umwana w'Imana. Ndaza kubasobanurira imisozi itanu y'ikigeragezo cyangwa y'ibigeragezo, uburyo wayinyuraho, ariko nkubwire ibindi bintu bigera ku 10 ushobora gukora kugira ngo ubashe kubatambuka neza, wakura ubuhamya buzafasha benshi kandi buzubaka benshi. Imana ishimwe. Bityo rero reka tubanze dusenge, Imana idufashe muri byose. Mana yo kwizerwa, ndagushimiye, wagize neza kurinda ubugingo bwacu twese, ari njye ubwanjye n'abangaba bakurikiye ijambo ryawe. None aya masaha tugiye kumva ibyawe, ijambo ryawe ryabayeho tutarabaho, ijambo ryawe twaremwe naryo, ijambo ryawe riturusha ubushobozi, riturusha ububasha. Ndaguhamagaye kugira ngo uzubane natwe, imbaraga zawe zikorana n'abera zidushyigikire, ntabari twahuguwe muri twe. Sohoza byose wagambiriye. Urakoze cyane kuri mu ruhande rwacu, urakoze cyane kuko ari wowe uhahagaze. Duhagaritse ubutware bwose bw'umwijima, imbaraga zose z'abadayimoni turazihagaritse, imbaraga zose za shetani turazihagaritse. Duhamagaye gukora ku Imana nyiribihe. Urakoze cyane kutugire neza ukatwitaho. Cyubahiro ni cyo mu izina rya Yesu, amen. Kuko nabibabwiye rero, tugiye gusoma nyine hano mu gitabo cya Yobu. Igitabo cya Yobu mu bice 24, turasoma duhereye ku murongo waho wa mbere. Igitabo cya Yobu, fata Bibiliya yawe wowe ukurikiye cyangwa se wowe turi kumwe. Igitabo cya Yobu bice 24, turasoma duhereye ku murongo waho wa mbere. Imana ishimwe. Haranditswe ngo ubwo ibihe bidahishwe ishobora byose, ni iki gituma abayizi batareba iminsi yayo? Kadusubiremo. Ubwo ibihe bidahishwe ishobora byose, ni iki gituma abayizi batareba iminsi yayo? Amen. Reka dusome hano muri Yobu n'ubundi mu bice 23, turasoma n'umurongo waho wa 13. Igitabo cya Yobu ibice 23, turasoma n'umurongo waho wa 13. Haranditswe ngo ariko igira icyo yitumye, ninde wabasha kuyivuguruza? Kandi icyo umutima wayo ukunze nikikora. Imana ishimwe. Iri jambo tumaze gusoma, turazenda kugenda twifashisha n'andi magambo menshi atandukanye, ariko cyane akubiye muri iri jambo ryitwa gukomerera ikigeragezo gituye cyangwa se gutsinda ikigeragezo gituye. Aya magambo tumaze gusoma hano mu gitabo cya Yobu, dusomye amagambo atubwira ngo ubwo ibihe bidahishwe ishobora byose, ni iki gituma abayizi batareba iminsi yayo? Imana ishimwe. Yobu uyu nguyu Bibiliya itubwira ko yabayeho. Bibiliya itubwira ko yari umukiranutsi kandi ko yabaye mu gihugu cya Usi. Bibiliya ikavuga ko yari afite amatungo menshi, akagira abagaragu n'abaja. Bibiliya ikatubwira ko yari umukiranutsi wubahaga Imana kandi akagira inshuti nyinshi, akabana n'abantu bose amahoro. Tumaze gusoma rero mu magambo yavuze,
yaravuze ngo ubwo ibihe bidahishwe ishobora byose ni iki gituma abayizi batareba iminsi yayo Imana ishimwe. Turi ku ijambo ryitwa gukomerera ikigeragezo gituye. Mu yandi magambo, ni gute wabasha kugeragezwa, ni gute wahura n'ingorane, ni gute wahura n'ibikugora, ni gute wahura n'ibikugerageza, ariko ukagumya ukaba umukristo, ukaba umwana w'Imana. Yobu rero yitegereje, hano twasomye irindi jambo hano mu bice byaho 23 umurongo wa 13, hatubwiye ngo ari kwigira icyo yitumye, kandi icyo umutima wayo ukunze nikikora Imana ishimwe. Ndashaka kubabwira ngo Imana igigira mu buzima, mu mibereho y'Imana, mu buzima bwacu bwa buri munsi, Imana igire umugambi wayo ku mwana w'umuntu. Bibiliya yavuze ngo igira icyo yitumye. Ni ikinyarwanda rero kitamenyerewe, ni ikinyarwanda kidakunda kuvugwa n'abantu benshi, kuvuga ngo Imana igira icyo yitumye. Ni nkaho iri jambo rishaka kuvuga ngo Imana igira ikigambiriye, Imana igira icyo ishaka. Mu yandi magambo, mu mugambi w'Imana igira icyo yitumye, igiriye ubwayo, mu bushake bwayo igira icyo yitumye. Mu mibereho yawe igira icyo yitumye, mu kubaho kwawe kwa minsi yose igira icyo yitumye. Ngo ninde wabasha kuyivuguruza? Ngo kandi icyo umutima wayo ukunze nikikora Imana ishimwe. Twasomye ngo ubwo ibihe bidahishwe ishobora byose, ngo niki gituma abayizi batareba iminsi yayo. Niba ari ikintu kijya kigora umwana w'umuntu, ni ukureba iminsi y'Uwiteka, ni ukurindira igihe cy'Uwiteka, ni ukurindira iminsi y'Uwiteka. Umuntu ajya abasha kubana n'Imana mu minsi myiza, umuntu akabasha kubana n'Imana mu minsi y'umunezero, umuntu ashobora kubana n'Imana mu minsi y'amahoro, umuntu ashobora kubana n'Imana mu minsi y'ubukire, umuntu ashobora kubana n'Imana mu minsi yo gucuruza kunguka. Ariko yagera mu gihe cy'ingorane, mu gihe yagera mu gihe cyo guhomba, wagera mu gihe cyo gukena, wagera mu gihe cy'amakuba ukagira ibibazo, ugasanga kubana n'Imana kwawe mbese ubaye nkaho utabiha agaciro. Yobu nawe aravuga ati ubwo ibihe bidahishwe ishobora byose, yaba igihe cy'ingorane, yaba igihe cy'amakuba, yaba igihe cy'ubukene, yaba igihe cy'igihombo, yaba wirukanwe mu nzu, yaba wakunzwe cyangwa wanzwe, yaba bagushyigikiye cyangwa bagushenye, yaba wemerwa cyangwa utemewe, igihe cyose ugomba kukibanamo n'Imana. Imana ishimwe. Wowe turi kumwe, nakubwira ngo ni ijambo ryitwa gukomerera ikigeragezo gituye. Ntabwo dukomerera ibitariho, ahubwo dukomerera ibiriho. Ntabwo twihanganira abadahari, ahubwo twihanganira abahari. Bene data bakundwa, bashiki banjye mwe mungurikiye, birashoboka ko uyu minsi cyangwa se uyu munsi waba uri mu gihe cyo kugeragezwa. Ahari ni iminsi yawe yo kugeragezwa, ahari ni iminsi yawe y'amakuba, ahari ni iminsi yawe y'ingorane, ahari ni iminsi yo kwirukanwa mu nzu, ahari ni iminsi yo kugeragezwa, ahari ni iminsi y'igihombo, ahari ni iminsi yo kwagwa n'abantu, ahari ni iminsi y'ingorane. Ariko ugomba kubana n'Imana mu bihe byose. Iri idahishwe ishobora byose, ni iri kuvugana nawe aya masaha, iri kukubwira ngo ntihishwa byose. Ni iki gituma utarindira iminsi yayo? Iminsi y'abantu igibaho, iminsi y'ibigerageza ikabaho, iminsi y'amakuba ikabaho, iminsi y'ubukene ikabaho, iyo gusonza ikabaho, iyo kwambara neza ikabaho, iyo kubwambara ikabaho, iyo kurya ikabaho, iyo kuburara ikabaho. Ariko ngo ibyo bihe byose Imana ntibihishwe. Imana ishimwe. Ni Imana itagihishwa byose. Uko ubayeho uyu munsi Imana irabizi, ibiri kukugerageza Imana irabizi, ibiri kukurwanya Imana irabizi, ibikutabiri kukwitambika Imana irabizi, ibyo uri kugongana nabyo aho mu kazi kawe Imana irabizi, abanzi baguhagurukiye Imana irabizi. Twasomye ijambo rivuga ngo ubwo ibihe bidahishwe ishobora byose, niki gituma abayizi batareba iminsi yayo. Bene data bakundwa, bashiki banjye mwe mungurikiye mu mpande zose z'isi, ndabizi ko mudukurikiye muri benshi. Ahari waba uri mu minsi yo kugeragezwa, ahari waba uri mu minsi y'amakuba, ahari waba uri mu minsi y'ibikugoye, ariko ndakubwira ngo ibihe byawe Imana irabizi, ibihe byawe Imana irabisobanukiwe, ibyo uri gucamo Imana irabireba. Ubwo ibihe bidahishwe ishobora byose, ni iki gituma abayizi batareba iminsi yayo. Imana ishimwe. Umwanditsi w'igitabo cy'Umubwiriza ibice 9:11, Umubwiriza 9:11 yavuze ijambo rikomeye. Yaravuze ngo nongeye kubona munsi y'ijuru mbona yuko abantu basiganwa, abanyembaraga atari bo basiga abandi, kandi mu ntambara indwara atari zo zitsinda, ndetse n'abahanga si bo bongera igikundiro, n'abajijutse si bo babona ibyo kurya, ahubwo ibihe n'ibigwira umuntu biba kuri bose. Ndashaka kuvuga ku ijambo ryitwa gukomerera ikigeragezo gituye. Waba uri mu minsi yo kugeragezwa, ibihe byawe Imana irabizi. Imana ntigihishwa ibihe. Byashoboka kuri mu bihe bikugoye, byashoboka kuri mu minsi ikugoye, byashoboka kuri mu minsi yo kukugerageza, byashoboka ko uri mu bihe byo kugerageza kwizera kwawe.
byashoboka kuba uri mu minsi yo kunyeganyeza kwizera kwawe, ariko Imana ntishwa byose, Imana ishimwe. Ubwo ibihe bidahishwa ishobora byose, ni iki gituma abayizi batareba iminsi yabo? Bene data bakundwa, Yobu yabayeho ari umukiranutsi, Yobu abaho yubaha Imana, Yobu abaho afite abagaragu n'abaja, afite inshuti nyinshi. Bibiliya ivuga inshuti 3 z'inkoramutima, barimo Bibiliya ivuga uwitwa Elifazi, Bibiliya ikavuga uwitwa Biludadi, Bibiliya ikavuga uwitwa Zofari. Abo bose zari inshuti z'inkoramutima za Yobu. Ngo yahuye n'ingorane, ubutunzi bumushiraho, abana bose barapfa, bari mu munsi mukuru bishimye banezerewe. Bibiliya iravuga ngo ariko inzu irabagwira, ibagwireye ngo imbitsi ikageza kubikira Yobu. Iramubwira ngo abana bawe bose bapfuye, barabana izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro, Uwiteka niwe wabampaye, none ni ubishubije, izina rye rihabwa icyubahiro. Yobu baza kumubikira ko ubutunzi bwe bwose bushize, amatungo barayatwaye, abagaragu n'abaja babatwaye. Mu yandi magambo ibindi byose, amatungo cyangwa se amasho, ibimasa, amasho, ibintu byose Yobu yari atunze, Satani arabiririra. Yobu ngo arasabwa, Satani aramusaba, ariko Yobu akomera ku Uwiteka. Aravuga ati nubwo byaba ibihe bikomeye, ariko ibihe ntibishwe ishobora byose. Abana banjye bagiye, Imana ibizi kandi ireba, izina rye rihabwa icyubahiro. Amatungo yagiye, ari izina rye rihabwa icyubahiro. Abagaragu n'abaja babatwaye, izina rye rihabwa icyubahiro. Inshuti zimuvaho izi zose nababwiye, izina rye rihabwa icyubahiro. Umugore nawe ubwe Bibiliya ivuga ngo bakundana, bararana, wamubyariye abahungu n'abakobwa, agera n'ubwo Yobu arwara, umugore aramubwira ngo nawe ubwawe iyo Mana wayitutse ukipfira ukayivaho. Aramusuzugura, aramubwira ati iyo Mana ntakikumariye. Ariko Bibiliya iratubwira ngo Yobu aramureba, amusubizanya ubugwaneza, aramubwira ngo ushubije, umbwiye uvuze nk'umwe mu bagore b'abapfapfa. Mu kiganza cy'Imana havamo ibyiza, tukishima, tukayihimbaza, tukayiha icyubahiro, tugafata mikoro, igihe cy'ingorane tukayivaho. Yobu ngo muri byose ntiyigera acumura ku Uwiteka. Nusoma hano mu gice 19 umurongo wa 24 na 25, hari ijambo ry'Imana, hari ijambo Imana yashyize ku mutima wa Yobu. Aravuga ngo nzi ko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara mu isi, kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana yanjye n'amaso yanjye sarundi. Ibyo ni ibyiringiro by'abana b'Imana, Imana ishimwe. Yobu yari afite ibyiringiro by'abana b'Imana. Yobu yari afite ibyiringiro by'abantu bakuze mu kwizera. Yobu yari afite ibyiringiro bikomeza no mu rupfu. Yobu yari afite ibyiringiro bidacogozwa n'amakuba. Yobu yari afite ibyiringiro bitanyeganyezwa n'uko batwaye ibintu bye. Yobu yari afite ibyiringiro bitanyeganyezwa n'uko abagaragu bamushizeho. Yobu yari afite ibyiringiro bidahungabanywa n'uko ubutunzi bumushizeho yarabwigeze. Haravuga ati uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana yanjye n'amaso yanjye sayundi. Gutekereza ibyo gusa niko ijambo ritubwira ngo umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi, Imana ishimwe. Ibi ni ibyiringiro. Turi ku ijambo ryitwa gukomerera ikigeragezo kirambye, gukomerera ikigeragezo gituye. Umuntu ajya abana n'ikigeragezo ariko akabasha kuba umukristo, ukabasha kuba uri umwana w'Imana. Ugeragerezwe mu kazi ariko uri umwana w'Imana, ugeragerezwe mu muryango ariko uri umwana w'Imana, ukageragezwa n'inshuti ariko uri umwana w'Imana, ukageragezwa n'abaturanyi ariko uri umwana w'Imana, ukagumya ukaba umukirisitu. Bene data bakundwa, bashiki banjye, ntabwo ndi butinde kuri aya magambo, ariko ni ijambo ry'Imana ritubwira ngo gukomera ikigeragezo gituye. Ese wowe waragikomere? Uyu munsi wa none icyo uri kurwana nacyo, icyo uri guhura nacyo, ikiri kukugora, ikiri kukugerageza, ikikubereye urugamba, uyu munsi wa none uracyahagaze? Ese aho ni wowe n'ikigeragezo mu murimo w'Imana kikakunyeganyeza, kikagusunika, kigukura mu gakiza? Ntiwateye intambwe yo gusubira inyuma, wateye intambwe yo kujya imbere? Ntiwahuye n'ikigeragezo mu kazi, muri aka kazi ukora ukahageragerezwa, ukumva usubiye inyuma mu mutima, ugatekereza kwihorera no kwicira inzira no kunyura mu nzira utakagombye kunyuramo? Uyu munsi uracyagendana n'Imana? Wabashije gukomerera ikigeragezo gituye? Ese aho ndi waba warahuye n'ibigeragezo mu rugo rwawe, ibyiringiro bikagushiramo? Uracyafite ijambo rivuga ngo ariko nzi ko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara mu isi,
ese wibuka ko nubwo uri mu gihe cyo kugeragezwa ariko ujya wita ku iherezo ryawe? Wibuka ko Imana iri kuvugana nawe muri iri jambo, hari iri kukubwira ngo nubwo uri kugeragezwa ariko ongera uhamye ko umucunguzi wawe wariho. Ongera ubwire Satani umutangarize ngo ariko nzi ko umucunguzi wanjye ariho. Imana ishimwe. Ongera ubwire Satani ngo nubwo ndi kugeragezwa ariko mu gihe cyanjye cy'amakuba, mu gihe cyanjye cy'ibibazo, mu gihe cyanjye cy'ingorane, mu gihe cyanjye cyo kubura ubwishyu, mu gihe cyanjye cy'igihombo, mu gihe cyanjye cyo guhagurukirwa, ariko umucunguzi wanjye ariho kandi amaherezo azahagarara mu isi. Imana ishimwe. Haleluya. Ndashaka kukubwira wowe uteze amatwi, ndashaka kukubwira wowe nkurikiye undeba, nkubwire ngo hanyuma y'ibyo hari ibindi, hanyuma y'icyo gihe hari ikindi gihe. Hanyuma yo kugeragezwa hari umunezero, hanyuma y'ingorane hari ibyishimo, hanyuma y'ubukene hajya habaho kugirirwa neza n'Imana, hanyuma y'ubushomeri hajya habaho kubona akazi, hanyuma y'amakuba hari ibyishimo, hanyuma y'ibyishimo hajya habaho kugeragezwa. Ibihe byose tubinyuramo ariko Imana igakomezanya natwe. Imana ishimwe. Iri jambo gukomerera ikigeragezo gituye, ngiye kubabwira imisozi 5 y'ibigeragezo. Sinzi umusozi uhagazeho, ariko uraza nawe kwisanga hari umusozi uri bugaragareho, ariko uyu munsi ibyiringiro byawe bibe ku Uwiteka. Imana ishimwe. Ndabizi neza ko mudukurikiye muri benshi. Uyu munsi waba utakundaga gukurikira ijambo ry'Imana, ariko Imana irakuraritse kugira ngo nawe tubane muri iri jambo ryitwa gukomerera ikigeragezo gituye. Hari wageragerejwe mu kazi, urahabura, ntiwanesha, uragwa. Hari wageragerejwe mu bucuruzi, ugira igihombo, ugushwa nuko wahombye, uragwa, kandi wagombaga guhagarara ukagaragaza Imana. Hari wageragejwe n'imiryango, abo muvukana, abavandimwe, abana wabyaye, imiryango yawe, birashoboka ariko wabashije gutsinda. Reka mbabwire umusozi wa mbere w'ikigeragezo. Umusozi wa mbere w'ikigeragezo, ndagira ngo nawe utekereze urimo wumva aya magambo. Umusozi wa mbere w'ikigeragezo ni umusozi w'abashakanye. Umusozi w'abashakanye, mu yandi magambo ndagira ngo nkubwire ngo umusozi w'abashakanye niwo musozi wa mbere w'ikigeragezo. Umusozi w'abashakanye, mu yandi magambo ni ukuvuga ngo mu misozi 5 y'ibigeragezo umusozi wa mbere ni uw'abashakanye. Mwashakanye n'umugabo wawe mukundanye, mushakana n'umugore wawe mukundanye, umwe ari sheru undi ari shushu, mbese mufatana agatoki ku kandi. Uyu munsi wa none ikigeragezo cyaraje kinjira mu rugo rwawe, kiza ari igatanya, kiza ari igituma mu buryo bw'umwuka mutandukana. Mu buryo bw'umwuka abakurebera inyuma barabona rwose uri umugabo mu rugo, barabona uri umugore mu rugo rwawe, ariko ikigeragezo cyinjiye cyarabatandukanyije. Umwe aryama ukwe, undi akaryama ukwe, umwe aranyura aha, undi akanyura aha. Icyo kigeragezo gituye ntabwo kigeze kikubuza kugendera mu modoka, ngo umwe agende mu modoka, umwe agendere muri V8, undi agendere mu Jeep, mbese mwese muba abantu mugaragara nk'abanyacyubahiro, ariko ikigeragezo gituye ubana nacyo. Uraryama ukakiryamana, ukabyuka ukakibyukana, ukajya muri dushe ukagendana nacyo, ukavayo ukacyambarana, ukinjira muri biro abantu bakubaha, baguteguriye, bahanaguye ameza, bahanaguye mashini, ariko ikigeragezo ubana nacyo. Ikigeragezo ni ikigeragezo cy'abashakanye. Umugabo wawe mwashakanye ari muzima, nyuma yahinduye imico. Umugore wawe yari muzima, ariko kubera ikigeragezo cyaje kugerageza kwizera kwawe, cyaje kukumaramo ibyiringiro. Uyu munsi wa none yahinduye imico, ahindura imyifatire, ahindura imvugo, ahindura imyambarire, ahindura ingendo. Uko niko ugomba kwihangana. Icyo ni ikigeragezo uturanye nacyo. Ikigeragezo cy'abashakanye ni ikigeragezo udashobora gukwepa, ni ikigeragezo ubana nacyo bikazagera ubwo umwe ahinduka, Yesu amugendera akamuhindura, cyangwa se umwe apfuye undi akaruhuka. Icyo ni ikigeragezo gituye, ikigeragezo cy'abashakanye. Burya utunze umukozi ukabona adashoboye, ukabona atubahiriza amabwiriza y'akazi wamuhaye, uramusezerera ukamuhemba ugashaka undi. Ariko ikintu gikomeye ni ugutandukana n'umuntu mwarasezeranye kuvuga ngo tuzabana, dutandukanwe n'urupfu cyangwa Kristo agarutse. Bene data bakundwa, uyu munsi wa none uriho, umugabo wawe ariho, umugore wawe ariho, ariko ikibazo mu kigeragezo uyu munsi
haje amahara akubiri, umwe araryama ukwe undi akaryama, muraryama umwe ateye undi umugongo. Icyo ni ikigeragezo mwahuye nacyo, ahari cyaturutse ku magambo y'ibinyoma, ahari cyaturutse ku baturanyi batishimiye urugo rwanyu, ahari cyaturutse ku rubyaro kubera ko mwabuze urubyaro. Aho ngaho umwe ntiyihanganira undi, wowe umuca inyuma nawe aguca inyuma ngo yigerageza areba ikibazo kiri, birarenga icyo mwifuzaga, amahoro mwifuzaga ntimwayageraho. Nta mahoro y'umunyabyaha, nta mahoro y'abanyabyaha, ni Uwiteka avuga. Uwiteka ashaka ko ukomerera ikigeragezo gituye, ukabana n'Imana, ugaturana nayo, ukageragezwa ariko uri umukristo, ukababara ariko uri umukirisitu, ugakubitwa hasi ibihe bikagukubita hasi, ariko Yesu akahagukura akakuzamura. Yesu ashaka ko uba umukristo mwiza. Ikigeragezo cy'abashakanye, iki ni ikigeragezo kijya gitsinda benshi kukihangana. Abashakanye warasezeranywe ko ati tuzatandukanya n'urupfu cyangwa Kristo agarutse, none uyu munsi wa none ko mbona waneshejwe, ko mbona amagambo yonyine yakugerageje ukaneshwa, ugacogora, ugacika intege, ko mbona bakubwiye amagambo mabi ku mufasha wawe waramukundaga, uyu munsi ibyiringiro bikaba byaragushizemo, urukundo wamukundaga rukaba rwaragushizemo, ko bakuvuze nabi bakaguteranya n'umutware wawe yaguhahiraga yakwitagaho, uyu munsi ukaba warigumuye nawe ugakigumura, mwese urwo rwanyu rukaba rwarabaye umwijima. Ikigeragezo cy'abashakanye ni umusozi wa mbere w'ikigeragezo. Bene data bakundwa, mwebwe mudukurikiye mwubatse urugo, birashoboka ko Satani yaje kurunyeganyeza, birashoboka ko yaje kurusenya. Urugo rwubatse ku rufatiro rw'ubukristo iteka rurageragezwa. Ibikorwa byose byubatse ku rufatiro rwo kubaha Imana, Satani aza kugerageza urwo rufatiro. Ariko komera uko Yesu Kristo yari ari kera n'umunsi niko ari. Yahabaye cya gihe Satani arwanya ubukwe bukarenga bukaba, n'ubu ngubu iracyaje. Yabanye namwe cya gihe mutarabona urubyaro, Satani agambirira kubabuza umugisha w'urubyaro, Imana ikarutanga. N'ubu ngubu nibereye maso urugo rwanyu, nibereye maso abana banyu, nibereye maso umuryango wanyu. Umusozi wa mbere ni uwo abashakanye, ni umusozi wa mbere w'ikigeragezo. Umusozi wa kabiri ni imiryango yanyu mwembi. Mu miryango yacu tuvukamo, mu miryango dukomokamo, yaba wowe mugore unkurikiye, yaba wowe mugabo unkurikiye, rimwe na rimwe iyo mutagenzuye umusozi wa kabiri hajya haboneka ingorane zishobora no kubatana. Aho mu muryango wanjye, mu muryango wawe, mu miryango yacu twarakishijwe n'ibyo twubaha Imana, dukorera Imana tuyitunganye, dukorera Imana tuyikunze, twarahamagawe iraduhamagara turayitaba, twitabye Imana turayikurikira. Ariko imiryango twasize inyuma, iyo mu Egiputa aho twasindiraga, aho twarwaniraga, aho mu yandi magambo twakoreraga ingeso mbi, abo tuvukana n'ubu baracyari mu Egiputa. Kandi ntabwo dusabwa kubakunda, ntabwo dusabwa kubanga, ariko birashoboka ko bakugerageza. Mu yandi magambo, reba nawe kuba ushatse umugore ukabona umusaza w'umusaza araje ibintu akabimenagura, nkuko nawe byaburi kugendera buri munsi, ukajya urarufatira ari kwirukanka. Ureba nawe muramu wawe, murumuna w'umugore wawe cyangwa mukuru we aje iwawe arasambana agataha nijoro, rimwe na rimwe ibyo bigashaka kubasenyera. Iyo mutabaye maso mugeragezwa n'ibikorwa bituruka muri iyo miryango yombi. Bamwe ni abasinzi, abandi ni abasambanyi, abandi ni abasazi, abandi ni abanyamoko, abandi ni abanyamujinya, ni abanyamahane, mbese ni abantu badashobotse, ni abantu Satani yagize imbata. Ariko birasaba kwihangana. Bene data bakundwa, bashiki banjye, barumuna banjye, umva wa mugabo, nutitonda ngo witware neza kuri uyu musozi wa kabiri hagati y'imiryango yanyu mwene, nutitonda ngo witwararike umuryango w'umugore wawe, abavukana nabo, abavandimwe be, mu yandi magambo ahakomoka hazaturuka ibikugerageza. Hari abazagusuzugura babikwereke, hari abanyamoko bazagushyiraho amoko n'ubu umunyantege nke, nk'uko byakugendeye kuri uwo musozi, nk'uko uri kurwana iyo ntambara. Ntibakwemera, baragupinga, mwashakanye batakwemera, n'ubu ntibakwemera. Ntubyara ngo baguhembe, ntubyara ngo bagusure, ntugire ibirori ngo bagushyigikire, ntugire ibyago ngo bagutabare baguhumurize. Bene data bakundwa, kuri uyu musozi wa kabiri birasaba kwihangana. Bakristo bene data, gukomerera ikigeragezo gituye birasaba kwihanganira abavukana n'umugore wawe, birasaba kwihanganira abavukana n'umugabo wawe. Ariko icyitonderwa, mwibuke neza ko
urugo ni urwanyu mwembi, ariko kandi ababakomokaho nabo mugomba kwitoza kubana nabo no kwitoza kuberera imbuto kugira ngo izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Icya gatatu ni abavandimwe banyu. Abavandimwe banyu muvukana. Navuze ku miryango yanyu mwembi, imiterere y'imiryango yanyu mwembi. Hari uko ibiteye, hari uko ibibayeho. Umwe yarerewe muri uyu muryango, undi arererwa muri uriya, ariko mu rugo rwanyu musaba guhuza kugira ngo mugire aho muhurira. N'ibyo mudahuje mugomba kubyumvikanaho kugira ngo mubashe gutsinda ikigeragezo gituye, kuko cyaba umusozi kikakuremerera, unaniwe agaca undi agacaha, ugasanga kizanye amahara kubiri. Ariko mbifurije gutsinda ikigeragezo gituye mu izina rya Yesu. Yobu yaragerageje, nubwo wageragezwa ntabwo wabirusha Yobu. Nubwo wahuye n'ibikurushya, ugahura n'ibiguca intege, ukagira ibikumanamura bikakumaramo ibyiringiro, ukagira ibishaka kugusubiza inyuma, ukagira ibinyeganyeza urufatiro rw'urugo rwawe rwaranyeganyeze rwose, rwari rumaze gutera, rwari rugeze kure aharindimuka. Ariko Imana ishimwe gukomerera ikigeragezo gituye. Menya ngo iyo ngorane warwanaga nayo, Yesu Kristo niwe wakurwaniriye, ni umutabazi. Uko yararikerana uyu munsi niko ari Imana ishimwe. Ni ngombwa ko mugomba kumenya uko imiryango yanyu mwembi. Navuze ku bavandimwe banyu mwembi, ariko icya gatatu na imiryango yanyu mwembi. Abavandimwe, umusozi wa mbere ni w'abashakanye, mibanire yawe n'umugore wawe, mibanire yawe n'umugabo wawe. Umusozi wa kabiri nakubwiye hagati ku bavandimwe banyu bombi. Mu yandi magambo, harimo abasinzi, harimo abasambanyi, harimo abanyamoko, harimo abasazi. Abo bose ni abacu. Ntagabone wa Munyarwanda uvuze ngo abo bose ni abacu. Ni ngombwa ko mugomba kumenya uburyo mubabera umugisha, kandi nabo mukabageza ku rufatiro rwo kubaha Imana, kubw'imbuto nziza, kubwo kwitwara neza, kubwo kubyihanganira, kubwo kubyitwaramo neza, ukagaragaza Imana nayo ikagushyigikira mu izina rya Yesu. Ikindi rero, imiryango yanyu, mu yandi magambo imiryango yanyu mwembi, ni ngombwa ko ugomba kumenya uko witwara mu muryango wawe. Imana yakugiriye neza, mwari abakene Imana irabazahura, mwari abashonje Imana irabagaburira, mwambaraga ubusa none murambaye, ntimwari muzi igisirimu ariko uyu munsi Imana yarabarimbishije, ntimwagiraga akazi Imana yabahaye akazi, Imana yabahaye akazi, ibaha gutunga muratunganira. Ariko rimwe na rimwe hari igihe hajya haboneka ikibazo gikomeye cyane. Ushobora kuvuka mu muryango ukennye, kuvuka mu muryango ukennye, uyu munsi ukaba utuye mu mujyi, uyu munsi Imana ikaba yaragushyize hano, ukava mu kiriya gihugu gikennye, uyu munsi ukaba uri muri iki gihugu, Imana ikaba yarakuzamuriye muri iki gihugu, Imana ikaguhera umugisha, Imana ikaguhera ikagupromotinga muri aka kazi, Imana ikakuzamura ikagushyira hejuru. Uyu munsi ko Imana yakurutishije benshi mu muryango wawe, uyu munsi ko Imana yakurutishije benshi mu muryango w'umugore wawe cyangwa w'umugabo wawe, ni iki kintu wababereyeho umugisha? Ni ryari abana bawe bazamenya ko ufite akazi? Ni ryari bazamenya ko umushomeri? Igihe cyose imibereho yanyu ihinduka. Hariho abantu batajya bamenya kumenya uko bitwara mu hagati y'imiryango, ugasanga igihe cyose niba wabapangiye kawunga, ni kawunga y'ukwezi n'umuceri w'ukwezi, ugomba guhindura. Niba wambara ugahindura ibara, ugomba no kumenya ko no mu mibereho y'iyo miryango nabo bagomba kumenya ko uri mu bisubizo, bagomba kumenya ko Imana yakugiriye neza, bagomba kumenya ko utakiri mu butayu, udakwiye kubagaburira nk'uko wabagaburiraga, udakwiye kubambika nk'uko wabambikaga, badakwiye kubaho nk'uko babagaho. Bakamenya ko Imana yakugize umunyamugisha, ikakugira umunyamumaro mu izina rya Yesu. Abantu benshi cyane mujya mwibera mu mijyi ikomeye, abandi mukaba mu bihugu bitandukanye, mukajya mu Bushinwa na za Dubai kurangura, abantu bakabona muri za ofisi ababakoropera, ababaharagurira amamashini, ababakorera abagaragu n'abaja, ugasanga abaterura ibintu babiha abakire, ugasanga imiryango yanyu, umuryango wawe, umuryango w'umugore, ugasanga barahindanye, barababaye, barasa nabi, mbese nta shusho bafite. Nawe uranezerewe, abakubona bakwita bosi, ariko ntawakugiriyeho umugisha, ntawe wabereye umugisha. Bene data bakundwa, ikintu utacyitwayemo neza kijya kigira ingaruka ku buzima bw'abantu, kijya kigira ingaruka mu mibereho y'umuryango, kijya kigira ingaruka. Bavuga mbese ni uko twumva ngo barakize, gukira ko bitumara iki? Ko twumva se ngo yateye imbere, ko twumva ngo yazamuwe mu ntera, ko twumva ngo Imana yaramupromotize, ko twumva ngo Imana yabashyize hejuru, ko twumva ngo baguze amamodoka, ko twumva ngo Imana yabahaye gucuruza barunguka, ko twumva ngo basigaye baba muri Amerika, ko twumva ngo baba hano mu Bwongereza, ko twumva ngo baba hano mu Burundi, ko twumva ngo Imana yahinduye imibereho yabo.
icyo bamaze ninde bagiriye umumaro, ninde bagaburiye, ninde bambitse, ninde bashyigikiye mu bukwe, ninde bashyigikiye ku bana be b'abanyeshuri, ninde babereye umugisha. Bene data bakundwa, ni ngombwa kutirengagiza imiryango. Uyu musozi wa gatatu bisaba kwitwararika ukabana n'Imana. Niyo mpamvu muri Yobu ngo mu bintu byose nta na kimwe yigeze acumura ku Uwiteka. Ijambo ry'Imana yageze nubwo avuga ngo sinzikuraho kuba inyangamugayo, nubwo nageragezwa, nubwo nababazwa, nubwo inshuti zamva, nubwo imiryango yanyanga, nubwo umugore yantererana, nubwo inshuti zanjye zankundaga zantereranye, nubwo abagaragu n'abasha nabakuweho, nubwo abana bashizeho, nubwo amatungo n'amashyo byose byagiye, ibimasa bihinga bikagenda, abagaragu n'abasha bakagenda, ariko sinzikuraho kuba inyangamugayo. Imana ishimwe. Yiringira Imana, yizera Imana, yishingikiriza ku Uwiteka. Aravuga ati uko byasa kose Imana yacu niyo kwizerwa. Yabanye nanjye muri cya gihe, nubira cyari kumwe nanjye. Yambanye nanjye muri bwa burwayi, nubira cyari kumwe nanjye. Imana ishimwe gukomerera ikigeragezo gituye. Bene data bakundwa, ni ngombwa ko mugomba kuba abantu bakomerera ikigeragezo gituye. Kuri uyu musozi wa gatatu mukitwara neza. Ikindi cya kane ni amateka y'umuryango. Imibereho ufite utagizemo uruhare. Njyewe mvuka sinahisemo aho nzavukira. Uwambyaye sinamusabye ko ambyara. Uwandeze yandeze uko abyumva. Aho umusozi navukiyeho nawisanzeho. Uko niko twabayeho. Ariko kubaho kwacu si impanuka. Ariko bene data bakundwa, amateka y'umuryango. Uyu munsi wa none uko witwara uyu munsi, uko witwara none, uko witwara uyu mwaka, no muri iyi myaka, no muri iki gihe, no muri aya mezi, no muri ibi byumweru, no kuri uyu munsi, biri gutegura ejo hazaza habaho. Ariko se ubu dufite ikibazo mu isi, kuko rimwe na rimwe usanga abantu barwana n'amateka y'imiryango. Amateka y'imiryango iki kirakomeye, ni umusozi wa kane. Amateka y'umuryango ukarwana n'ikintu utagizemo uruhare. Uyu munsi wa none umwana wabyawe na ruharwa akabyarwa akaba akomoka mu muryango w'umwicanyi, w'umuntu witwa umwicanyi, uko yaba yarakoze kose, iryo zina aho ryaba ryaravuye hose, icyaba cyaramuhindagije cyose, yenda wararoze uroga umuntu arapfa. Umwana wawe ari kurwana n'amateka y'ibyo wakoze. Uba uriho cyangwa warapfuye, ujye umenya ngo ibyo uri gukora, ibyo biba, ibyo uri gukora, aho uri guca, ibyo uri kubaka, umwana wawe bizamugiraho ingaruka. Ntabwo abantu bazirengagiza kuvuga ko yari umwana w'umwicanyi. Ayo ni amateka y'umuryango. Uyu munsi wa none birasaba muri aya mateka y'umuryango kumenya uko twitwara hagati y'abaduhemukiye ndetse n'abo twahemukiye. Bene data bakundwa, ni ngombwa wundeze amatwi ngurikiye. Uyu munsi wawe uri kurwana n'amateka y'umuryango. Ahari wavutse wisanga muri uyu muryango, muri uriya muryango. Uyu munsi ufite ipfunwe zo kuvuga kuri uwo kwa runaka, kuvuka kwa runaka, kukomoka kwa wa musozi, mwakiriya gihugu, muri iriya ntara, muri iriya komine, muri iriya segiteri, muri uriya murenge, mwakariya kagari. Ufite ubwoba bitewe n'amateka y'umuryango, uko so yabayeho, ibyo so yakoze biri kukugiraho ingaruka. Nawe ukaba uri kumwe n'urungano bagenzi bawe, abakobwa n'abahungu, unezerewe wishimye, ariko byanze bikunze mu mateka y'umuryango uwo musonga nyine ukawinjira. Nawe hari ibyo so yakoze. Uyu munsi uri gutinya kuvuga ko uri mwene runaka, uri gutinya kuvuga ko uri mwene nyira runaka, bitewe n'amateka y'umuryango, bitewe n'ibikorwa bakoze, bitewe n'aho wavukiye n'amateka wasanze, utagizemo uruhare, utigeze uhitamo kubaho, wavutse gutyo wisanga gutyo. Ariko birasaba bene data bakundwa, birasaba ko twuzura imbabazi kandi tukamenya uko twitwara aho kuri uwo musozi wa kane w'amateka y'umuryango. Amateka y'umuryango aho umuntu batinya kumurambagiza, bakaba bati uriya nyina araroga, uriya ise n'umwicanyi, uriya ise ni umugambanyi, uriya ise ni umugome. Amateka ugasanga umwana w'umukobwa imyaka ikakubana myinshi kubera yuko hari amateka y'umuryango. Wisanze muri uwo muryango ufite amateka mabi, ufite ibikorwa bibi, ufite imirimo mibi, wisanze muri iyo mibereho, wisanga muri ubwo buzima, nugukomera icyo kigeragezo gituye, ugomba guturana cyo kuzageza ubwo Yesu agize icyo akora. Uretse Yesu wakuremera ibyishimo, akaguha amahoro aho kuri uwo musozi, akaguha ibyishimo aho kuri uwo musozi,
akazakubakira urugo rw'umugisha atitaye kuri ibyo. Kuko iyo twizeye ijambo ry'Imana tugakomera tugasenga, Imana igihindura amateka, Imana igihindura identite. Hari ibindi Imana igihindura ku buzima bwacu iyo tuyizeye. Niyo mpamvu Pawulo yandika urwandiko hariya mu rwandiko rwa mbere rw'Ikorinto, niba atari urwandiko rwa kabiri mu bice 5:16 na 17, yaravuze ngo ntihazagira abatubara baturebeye mu masekuruza, ngo kuko uyu muntu ari muri Kristo Yesu aba abaye icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize. Harimo abantu bajya bagira amateka mabi, abana bakayitirirwa, imiryango ikayitirirwa, rimwe na rimwe ugasanga abantu bafite ipfunwe kubw'iyo miryango. Ariko mbifurije gukomera. Imana ishimwe, haleluya. Imana yacu niyo kwizerwa, iyahabaye n'ubira cyane. Wikangwa n'amateka y'umuryango ngo wumve ufite ipfunwe, wikangwa n'amateka y'ibyo so yakoze bibi n'ibyo akora. Yesu arahari. Wizeye Kristo guhindura amateka agahinduka. Imana ishimwe. Iyakurengeye n'ubira cyakurengera, iyahabaye n'ubira cyahakubereye, iyatabaye n'ubira cyatabara. Imana ishimwe. Wikangwa n'ibyo ngibyo, izere Imana ishobora, yiringire, ibyiringiro byawe bishyire kuri yo, idahishwe ibihe byose. Twasomye ngo ubw'ibihe bidahishwe ishobora byose. Ni iki gituma abayizi batareba iminsi ya Imana ishimwe? Rindira iminsi y'Uwiteka. Iminsi urimo uyu munsi niyo kugeragezwa, iminsi urimo uyu munsi niyo gusuzugurwa, iminsi uyu munsi urambyemo muri iyi myaka ni iminsi yo kuvuga ntibyumvikane. Ariko Imana nihindura amateka bizahinduka. Ihanganira umusozi wa 4, amateka y'umuryango ni ngombwa. Ni ayahe mateka yakuranze? Umuryango wawe ni ayahe mateka aranga umuryango wawe? Ni ayahe mateka yaranze urubyaro rwawe? Ni ayahe mateka, ni uwuhe murage uri gutoza abana bawe? Ni uwuhe murage uri gutoza abaturanyi? Ni uwuhe murage uri gutoza abavukanye? Ni ngombwa ko mugomba kumenya kuri uyu musozi wa 4 witwa amateka y'umuryango. Ikindi cya 5 ni igishako cy'ubuzima. Umusozi wa 5 ni igishako cy'ubuzima. Ikintu utagizemo uruhare, uti ikintu ntizaniye, niba uri muremure cyangwa mugufi, munini cyangwa muto, nta ruhare wabigizemo. Wisanze Imana ariyo yahagutuje, wisanga Imana yarakuremye uko. Ariko uyu munsi ndagira ngo ngutangarize ijambo rikubwira ngo niba hari uguhora uburebure nawe hari abamuhora ubugufi, niba hari gusuzugurira ubugufi nawe hari abamuhora uburebure. Reka mubwize ukuri, isi ni imburabuturo nta munoza. Ni imburabuturo. Ugusuzugurira indesho nawe hari abamusuzugurira ukwaye, ugusuzugurira ubunini hari abamusuzugurira ubutoya afite, ugusuzugurira ibiro byinshi hari abamuhora ibiro bike, ugusuzugurira ko utize hari abamuhora ko yize, ugusuzugurira ko wize hari abamuhora ko atize, babimusuzugura. Isi ni imburabuturo ntacyo kwirana. Icyo bita igishako cy'ubuzima, ikintu utagizemo uruhare, ikintu utahisemo. Uyu munsi abantu bafite bagendana ibishako, ikintu utagizemo uruhare, ikintu utahisemo. Kuba abantu baguhora kumaze imyaka myinshi uri umukobwa utarabona umugabo, nta ruhare wabigizemo. Turambagiza urarambagizwa. Kuba uyu munsi warabuze inkwano atari ukuri umunebwe, urakora ukamburwa, uragerageza gushaka akazi, wadepoza abandi bakakinjira, watsinda ikizamini abandi bakagakora. Uko niko isi imeze. Isi yose ni burabuturo, isi ni nta munoza. Ariko reka mubwire, ni ngombwa ko ugomba kumenya iki, ukamenya ngo Imana yacu niyo kwizera. Ubw'ibihe bidahishwe ishobora byose. Ni iki gituma abayizi batareba iminsi yayo? Yari iminsi mibi, iminsi yo kugeragezwa, iminsi y'umubabaro, bya yindi Imana idahishwe. Twasomye ijambo rivuga ngo ariko igira icyo yitumye kandi cy'umutima wayo ukunze n'ikikora. Imana ishimwe. Imana ifite icyo yitumye ku buzima bwawe. Urarambagizwa abandi bakagenda, urarambagiza abandi bakabarongora, akaba aribo barongora. Urakora ikizamini abandi bakinjira, uricara muri biro ukabura umugisha kandi abakuriye babona warakize uhatekaniye. Uracuruza wunguka abantu bakabona wowe ibyawe byararangiye, uri mu bisubizo kandi nyamara urwaye umutima, urwaye pressure. Igishako cy'ubuzima. Rimwe na rimwe abantu ntimuzi kunyurwa, ukananirwa kunyurwa naho Imana yagutuje nuko Imana yakugize. Ufite ikibazo cyo kutanyurwa n'umushahara ukorera. Uyu munsi ushobora kugukorera na miliyoni 5 mu kwezi, cyangwa uyu munsi uzi ucuruza miliyoni 5 ku munsi cyangwa 10, ariko ukaba ufite igishakwe
kigusaba kwiteza urushinge rw'ibihumbi 300 ku munsi. Uyu munsi wowe niba ukorera 50 ukwiye kunyurwa, kuko ukorera amafaranga 50 ku kwezi, ariko Imana ikakurinda ukwezi kugashira nta n'ikinini cy'ijana unyoye. Shima Imana. Ariko hari abandi bafite igishako cy'ubuzima, ahavuga ati wangira umukene ariko nkaba muzima nkagira ubuzima. Uyu munsi byo ntunze mbiririramo, kuba ntunze byinshi ariko nkaba niteza urushinge saa sita na nimugoroba. Uwo nguwo ntabinezerewe, ni igishako cy'ubuzima. Hari abantu uyu munsi anywa ibinini mu gitondo saa sita na nimugoroba, akaba byandikiye imyaka yose y'ubuzima bwe. Uyu munsi wowe uri muzima, igishako cy'ubuzima, ikintu utagizemo uruhare utizaniye. Bene data bakundwa, ndagira ngo mbabwire ngo hariho ibintu mu buzima bigoye abantu bari kurwana n'igishako cy'ubuzima. Umuntu akarwana n'igishako cy'ubuzima, abantu bakakikwangira, abantu bakakigusuzugurira, abantu bakakufataho ijambo, abantu bakakuvugaho, abantu bakabona nta gaciro ufite, ukabura agaciro muri sosiyete kubera igishako cy'ubuzima. Abantu bakabura ibyishimo muri sosiyete, bakabura ibyishimo mu muryango, bakabura amahoro aho batuye, bakabura amahoro mu kazi, bakabura ibyishimo mu ngo zabo. Igishako cy'ubuzima, ikintu utagizemo uruhare, ikintu utigeze wowe ubwawe ugiramo uruhare, ikintu utigeze utari witeze ku buzima bwawe, wakisanzemo. Ariko humura, ndagutera inkunga y'ijambo rivuga ngo idahishwe ishobora byose. Ya yindi idahishwe ibihe byose. Ubwiriye idahishwe ishobora byose, niki gituma abayizi batareba iminsi yawe? Reba ku Mwami Imana. Uri kurwana n'igishako cy'ubuzima, icyo kiri kukurisha ibinini mu gitondo saa sita na nimugoroba. Izo shinge zihoraho wandikiwe zitagira igihe zirangira. Bene data bakundwa, ni igishako cy'ubuzima. Aho ubwawe wibaza ukibaza ngo niki cyatumye mbaho, aho abantu bakubona bakavuga ngo urutwa n'upfuye. Nanjye ubwanjye ni ubabwira ibi, nigeze kubana n'igishako cy'ubuzima, ariko ndashima Imana ko mu gihe gikwiriye y'Imana itegeko ryayo yari igira icyo yitumye, kandi icyo umutima wayo ukunze akaba ari ikikora. Imana ishinga. Haleluya. Uyu munsi wa none nigira icyo yituma mu rugo rwawe, ikagira icyo yituma mu mibereho yawe, ikagira icyo yituma ku bugingo bwawe, ikagira icyo yituma mu kazi kawe. Iyo ubwayo ikaza ifite icyo yitumye mu muryango, ikaza ifite icyo yitumye kuri uriya musore ugusuzugura ugupinga, ikaza ifite icyo yitumye kuri uriya mukobwa uguhora kutiza amashuri mbere, ikaza ifite icyo yitumye kuri uriya mugore ugusuzugura. Uyu munsi wa none urataha mu rugo rwawe ukavuga uti yaba nta rindi utashyemo, ndasa n'ugiye muri pirizo. Wakwicara aho unywera ukumva waharara. Hirigaragira mu babwira ngo hari abagabo bafite igishako cy'ubuzima, aho umuntu agomba kubana n'igishako cy'ubuzima. Uwo mwashakanye akubereye igishakwe, aho utifuza gutaha ngo umusange, aho utifuza ko yataha ngo gusange mu rugo kuko aturuka ku irembo akaza ahindana nk'inkuba, ntiyigeze amenya ko abana bariye, ntazi uko minerivare itangwa, ntazi uko bambaye, ntazi aho baryama, ntazi ku myenda ibashira. Muri make hari abantu bafite ibishako by'ubuzima. Ariko ndakubwira mwene data mushiki wanjye ngo nubwo uri kurwana n'igishako cy'ubuzima, ukarwana n'igishako cy'umuryango, ukarwana n'igishako cyaturutse mu baturanyi, ukarwana n'igishako cy'akazi, muri make aho ngaho komera. Yesu Kristo ko yari kera uyu munsi niko ari, kandi niko azahora iteka ryose. Bene data bakundwa, ndakutera inkunga y'ijambo rikubwira ngo komera. Imana yacu niyo kwizera. Niki gishobora gutuma uva kuri iyi misozi ukayibaho neza? Niki cyatuma kuri iyi misozi ubasha kugirira Imana? Ijambo riravuga ngo nugukomera ikigeragezo gituye. Uyu munsi wowe umukozi arakunanira, nabonye ikigeragezo. Umuturanyi yakangara inkoko yawe, nabonye ikigeragezo. Uyu munsi nkayo umuturanyi yakonera, nabonye n'ikigeragezo. Ntabwo ari ikigeragezo. Hari abantu bafite icyo ni ikigeragezo cy'igishyitsi. Niba zakonera uyu munsi ntizabura zikonera. Niba bakuvuze barakuvuga ukwezi kumwe, mu kundi bazavuga n'abandi. Kandi ntibazakubeshye burya. Ntibazakubeshye. Umuntu mwaheruka kwigisha aravuga ngo Imana ntiyahamagaye abanyembaraga, ngo ahubwo yakomeje abo yahamagaye. Imana ishimwe. Ntabwo Imana yaduhamagaye turi abanyembaraga, ntabwo yaguhamagaye uri umunyembaraga wa mukobwa, ahubwo yaguhamagaye uri umunyantege, yigukomeresha ijambo ryayo ikakugira umunyembaraga muri iri jambo. Ntiyahamagaye abanyembaraga, ahubwo yakomeje abo yahamagaye. Ndiyaguhamagaye kuko uri umuhanga, ahubwo yahaye ubuhanga abari abaswa, abo abantu basuzuguraga. Ni ngombwa ni iki kintu wakora kugira ngo ubashe kunesha iyi misozi itanu, kuri iyi misozi itanu y'ibigeragezo? Icya mbere ushobora gukora bigusaba kwihangana.
aho Yakobo yavuze ngo hahirwa umuntu wihanganira ibintu bimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo ry'Imana yasezeranyije abayikunda. Imana ishimwe. Ni ngombwa kwihangana. Yesu nawe yaragarutse aravuga ngo wihangana akageza imperuka niwe uzakiza. Biragusaba kwihangana kuri iki kigeragezo. Umusozi w'abashakanye, ihanganire umugabo wawe, ihanganire umugore wawe. Ntabwo mubona nk'abamarayika, muremye muri matiyeri y'abantu. Ni umuntu uremye muri matiyeri y'abantu. Birasaba kwihangana kuri uwo musozi kuko mwarashaka. Nugirirwa ubundi Imana imuhindure, nawe ahindura imikorere. Ariko icyo gikurwaho kijya kigikirwaho iherezo nuko yihannye amenye Imana, cyangwa se umwe muri mwebwe apfuye, usigaye akaruhuka, undi nawe akaba aratabarutse. Icya kabiri, bigusaba kudasakuza muri cyo. Ni ngombwa muri iki kigeragezo intwaro ukoresha ni ukudasakuza. Iyo kivugije induru ukavuza induru, umunyabwenge asa n'utumva kandi yumva. Iyo gisakuje waraceceka, iyo gicecetse ababonye umwanya wo gufata mikoro akabivuga. Kandi iyo kirutse warahagarara, hagarara wakiruka. Uko niko tubayeho muri iyi minsi yo kugeragezwa kwacu. Ni ngombwa bigusaba kudasakuza mu gihe ukirimo, nubwo cyo kiba kikubwira ngo sakuza, bibwira abantu, mutange, mubwira abantu bamumenye, mutangaze bamenye imyifatire ye, bivuge bamenye uburyo umugabo wawe adakizwa, bivuge bamenye uburyo umugore wawe ari umupagani, bivuge. Cyo kiba kikubwira ngo sakuza ubivuge, ariko bigusaba gutuza. Icya gatatu, mu yandi magambo, icya gatatu bigusaba kudasakuza. Bigusaba kudasakuza mu gihe ukikirimo. Ntabwo mbitindaho, nyine usa n'utumva kandi wumva. Ugasa n'utazi kuvuga kandi uri intyoza yo kuvuga. Ugasa n'umunyantege nke kandi uri umunyembaraga. Ugasa n'ijiji mu gihe ukiri kuri iyi misozi kandi uri umunyabwenge, uri umuhanga. Nicyo bigusaba. Icya kane, bigusaba guca bugufi. Ikigeragezo cyo kikubwira ngo aragumya gusuzugura. Nutavuga aragira ngo ntuzi kuvuga. Nutamwiyereka aragira ngo uri umuswa, uri injiji. Oya, ariko biragusaba kwicisha bugufi. Kuko uwicisha bugufi kubwo kubaha Imana, Imana izamushyira hejuru. Imana ishimwe. Haleluya. Kandi uwishyira hejuru kubwo kugira ngo agaragaze icyubahiro, Imana imucisha bugufi ikamugira itapi. Uzajya ubona abo wasuzuguraga bagucaho kubera ko wishyize hejuru. Ariko nuwicisha bugufi, Imana izakuzamura igushyire hejuru. Imana ishimwe. Icya gatanu, bigusaba kutajihanga amaso. Nureba ubunini bwacyo uzatsindwa. Nureba imyaka kimaze uzananirwa. Nureba ingorane n'uburyo cyakunyeganyeje, n'uburyo cyagukenesheje, n'uburyo cyagusuzuguje, n'uburyo cyagutesheje agaciro, uzanagatani. Ariko wifurije guhagarara mu gihe nk'iki ngiki, ugahagarara ugakoresha iyi ntwaro ya gatanu yitwa kutajihanga amaso. Imana ishimwe. Burya uri kureba ubunini bwacyo, Kristo uri muri wowe arakiruta. Uri kureba imbaraga z'ikibi kurwanya n'abakurwanya. Yaduhamagaye ibarusha imbaraga, byose birusha imbaraga. Imana ishimwe. Komera. Kristo uko yarari kera n'uyu munsi ni kuri, niko ari kandi niko azahora iteka ryose. Imana yacu niyo kwizera. Imana yacu niyo kwiringira. Imana yacu niyo kwizerwa. Kandi icyo yavuze no kugikora izagikora. Imana ishimwe. Icya gatandatu ukora, bigusaba kutita ku majwi agiturukaho. Mu yandi magambo, ikigeragezo kigira n'amajwi agiturukaho. Abantu benshi bajya bagira ibigeragezo bakagira n'amajwi agisapotinga. Ikigeragezo kigira n'amajwi ari support, kigira amajwi agishyigikira, agitera inkunga. Kora gutya, genda gutya, mwihorere, mwange, muhunge, tandukana nawe, bagabo bariho, mureke, abagore ni benshi, oya abasore barahari. Mbese ikigeragezo kigira amajwi menshi kandi kiba kikubwira ngo kora gutya. Amajwi yacu aravuga ko hari ikigeragezo kimira n'ijwi ry'Imana ryari muri wowe, ukaryibagirwa pe, ukagira ngo ndiyavuganye nawe kandi Imana yaravuganye nawe. Ariko bene data bakundwa, yavuganye nawe niyo kwizerwa. Burya hari amajwi ariko hari n'ijwi. Hagati y'amajwi hari ijwi. Imana ishimwe. Hejuru y'amajwi hari n'ijwi ry'Imana. Imana ishimwe. Icya karindwi, bigusaba gusenga y'uburyo bwose. Niyo mpamvu Yakobo yavuze hano mu bice 5 umurongo wa 16,
Yakobo 5:16 yaravuze ngo mwaturire ibyaha byanyu musabirane kugira ngo mukizwe. Aravuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi, ngo ariko cyane yasenga umwete Imana ishimwe. Iyi ni intwaro yitwa gusenga. Ntabwo uyu munsi ndimo nigisha ku gusenga, ariko ndavugaho ingingo imwe gusa yitwa amasengesho. Amasengesho hari ibintu bidahindurwa n'amashuri nubwo kwiga ari umugisha, hari ibintu bitazahindurwa n'amafaranga nubwo kuyagira ari umugisha, hari bitazahindurwa n'imiryango ikomeye nubwo kugira imiryango ari umugisha, hari bitazahindurwa n'ubutunzi nubwo kubugira ari iby'igiciro, hari bitazahindurwa n'imodoka nubwo kuyigira ari umugisha, hari bitazahindurwa n'inzu nziza nubwo kuyigira ari umugisha. Bizahindurwa no kubaha Imana, bizahindurwa n'amasengesho, bizahindurwa no kwiherana n'Imana ugatindana nayo. Haleluya. Yesu yajyaga asenga iminsi 40. Bibiliya avuga ngo yamaze iminsi 40 n'amajoro 40 mu butayu asenga. Satani ntigeze amutinya, yaje kumugerageza mwereka biravuga ngo rihindura umugati. Undi ati ntabwo, Yesu aramusubiza Satani ati ntabwo umuntu atungwa n'umugati, ahubwo atungwa n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana. Usome muri Matayo mu bice 4 Yesu ageragezwa na Satani. Urasanga intwaro yakoresheje ari amasengesho. Niko kuri uwo musozi wo kugeragezwa, ni umusozi wa mbere, ni uwa kabiri, ni uwa gatatu, ni uwa kane, ni uwa gatanu. Senga, iyi ndwara izagira umumaro Imana ishimwe. Ni ngombwa ko tugomba gusenga ay'uburyo bwose. Yesu yasenza ya wenyine y'umwihariko. Yesu yasenze ari kumwe na Petero na Yohana na Yakobo. Yesu yasenze ari kumwe n'aba 12 intumwa ze 12. Yesu yasengeye mu gitera. Yasenza y'uburyo bune. Wowe urasenga ay'ubuhe buryo? Uracyasenga y'umwihariko? Ese uvuga ko Yesu agushaka hahandi yajyaga kubona wihirije wenyine? Ese urakibuka gusenga ya yandi na ya groupe ya batatu wasengagamo? Ese aho ntiwayiretse ukaba warasezeye kubw'ingorane n'amajwi wahuye nayo? Ese uracyasenga ya 12? Uracagura kwizera mu byibura 12 muterane, muterure ibyo muteruye Imana ibarebe. Urakibuka kujya mu materaniro guterana kwera? Uyu munsi ushobora kumbwira ngo ni mu gihe cya coronavirus isi yose itari kubasha kujya mu nsengero mu buryo bukwiriye. Icyakora hari naho bafunguye, hari naho batarafungura. Ariko uyu munsi terana, n'uyu munsi wateranye kuba uri kumva ijambo ry'Imana. Ubu se utekereza ko iri jambo riri kubwirwa bangana iki? Nawe ubwawe urimo. Rirabwirwa amagana, rirabwirwa ibihumbi, rirabwirwa amamiliyoni. Uyu munsi Imana yakoze mu buryo bwose kugira ngo nawe ubashe kumvirisha. Senga y'uburyo bwose mu izina rya Yesu. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi, ariko cyane yasenga y'umwete. Hari bitazahindurwa n'amashuri, hari bitazahindurwa n'amafaranga, hari bitazahindurwa n'imiryango, hari bitazahindurwa n'abana, hari bitazahindurwa n'ababyeyi, hari bitazahindurwa n'amazu, hari bitazahindurwa n'amatungo. Bizahindurwa no kubaha Imana no kuyubahisha Imana ishimwe. Ni ngombwa ko ugomba gusenga kandi kubaha Imana. Senga y'uburyo bwose. Uracyagira amasengesho, uracyashobora kwiyiriza, uracyabasha guterana kwera kw'abana b'Imana, uracyaha agaciro amasengesho. Ni ngombwa. Ezekiel yarasenze kwito mwihangane. Ezekiel yarasenze muri Yesaya 38 umurongo wa mbere. Arasenga, umuhanuzi Yesaya yaramaze kumubwira ngo hanurira Ezekiel, umubwira ategeka ibyuzuye kuko agiye gupfa. Arasenga, arahindukira areba ivure. Gusenga kw'Imana ibiha agaciro, imwongerera imyaka 15 yo kubaho kandi mukizanye nabo muri uyu murugo. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Uyu munsi wa none wowe ubwawe n'iki Imana yagukorera. Urakibuka gusenga ugasengera n'abana, urakizirikana ukazirikana na bagenzi bawe. Uracyasengera itorero ry'Imana cyangwa unezerwa n'igihe kibi turimo? Uracyasengera bagenzi bawe cyangwa ntukibazirikana, ntukibibuka? Ni ngombwa ko ugomba kubitekereza byose. Ikindi ni ugushikama. Mu yandi magambo, nyuma yo gusenga ugomba gushikama nturambire. Mu kwihanganira ikigeragezo gituye bisaba gushikama nturambire, kuko uwaremye umusozi nani w'ubusizi. Ntabwo uzi icyo kigeragezo si we wakizanye, nta n'uri wakigizemo. Ni ngombwa ko ugomba kurindira iyaguhanze nani y'ubuseri, yacubatse n'igiseri, yagishyizeho n'igikuraho. Wowe ubwawe ntiwabishobora, ariko Yesu ni uwo kwizerwa. Ugomba gushikama nturambire. Icyo ni ikintu cy'ingenzi. Ikindi bigusaba kubika amabanga yacu. Ikigeragezo cyose kigira ibanga. Icyo ikigeragezo kivugije induru ukayivuza, kikakubwira ngo ibi bitangaza ukabitangaza, buryo uba watsinzwe. Ni ngombwa no kugira ibanga. Burya si utekereza, iyo ujya kuvuga ibi by'umugabo wawe, ukavuga ibi by'umugore wawe, ukavuga ibi by'umukobwa wawe byiri ugenda nawe, ukavuga ibi by'ababyeyi bawe, ukavuga iby'abaturanyi, ukavuga iby'umukeye, ukavuga iby'umugabo.
burya ni wowe ubwawe. Iyo ni ishoka, ni inkunga y'ishoka yo kwisengera. Komera, tuza. Hari ikigeragezo kigusaba gutuza ukagira ibanga. Iyo uvuga iby'umurimo w'Imana, ingorane ugira n'abakugamba n'abakurwanya n'abaguca intege n'abatanga ruswa ngo bagusunike n'abakurwanya n'abakunaniza, burya wowe ubwawe hari ibigusaba guceceka. Hari ibigusaba kumva ugaceceka, hari ibigusaba kureba ugaceceka, hari ibigusaba gusa naho amaboko ugasa n'utayafite kandi uyafite, ugasa n'udashoboye kandi uri umunyembaraga, ugasa n'utareba kandi ureba, ugasa n'utumva kandi ureba. Ni ngombwa mu kigeragezo kirambye kiba kikubwira ngo sakuza, ariko tuza mu izina rya Yesu. Uko Yesu yari ari kera n'uyu munsi niko ari. Ijambo ry'Imana mu rwandiko rw'Abaheburayo hariya mu bice 2:18 yaravuze ngo ubwo yabashije kugeragezwa ubwe abasha no gutabara abageragezwa bose. Ni ngombwa. Kristo yarageragejwe, Kristo yarashonje nawe agaburira abashonje, yabaye mu isi, azi ingorane zo kwambara ubusa, azi ingorane zo kubabara, azi ingorane zo kwangwa kuko yazwe n'abantu, azi ingorane z'akagambane kuko yaragambaniwe, azi ingorane z'umubabaro kuko nawe yarababaye. Ni ngombwa kugomba gukomera ikigeragezo gituye kandi ukabika ibanga. Buriya mu kigeragezo hari igihe gusaba guceceka ukagira n'ibyo ubika, ariko hari abantu bajya basakuza mu kigeragezo. Uriya yagize gutya, yaravuze, yaje inyuma, yaje nijoro, buri munsi akora reka da, buryo uri gutera inkunga ikigeragezo. Ariko ceceka, hari gusaba guceceka ugatuza. Bika ibanga ry'urugo rwawe, bika ibanga ry'umubyeyi wawe, bika iry'abavandimwe, bika irya bene so mukorana umurimo, bika iry'abashumba bagenzi bawe, bika iry'abadiyakoni bagenzi bawe, bika iry'abakozi bagenzi bawe mukorana. Buryo uko bavuga nawe niko bakuvuga, kandi uko bakuvuga niko bavuga n'abandi, kandi buryo uko bakugambanira niko nabo bafite abo bagambanira. Nakubwiye ngo uguhora ukuri nawe agira abamuhora ukwaye, uguhora indesho nawe agira abamuhora uko areshya, uguhora ubutoya nawe agira abamuhora ubunini, uguhora ubunini nawe agira abamuhora ubuto, uguhora ubugufi nawe agira abamuhora uburebure. Isi n'imburamuturo ni nta munoza. Uko waba uri kose waravutse ubaho, ariko ugomba kubaho mu buzima bunezeza Imana kandi guhesha icyubahiro. Icyanyuma, ugomba kugenzura inama zose uhabwa mu gihe ukikirimo. Ni ukuvuga ngo iyo uri mu kigeragezo biba bigusaba no kugenzura inama uhabwa. Hari inama uhabwa arizo, hari n'inama uhabwa atarizo. Abakubwira ngo njyewe ari njyewe namwe kundi we, njyewe nta nkore kuriya sinabyihanganira, njye namurega, njyewe twarwana, njyewe umwana w'umuziga w'umwega w'umutsobe, njye. Hari abantu bakunda kuba mu buzima bwo guhora basembura ibidafite umumaro, bagushyiramo umusemburo w'ibyaha, wo gukiranirwa, w'intege nke. Ari njyewe, mbese akakwereka uburyo we nyine yabigenza, akakwereka uburyo yakwishakira igisubizo cya bugufi. Ariko bamaso cyane, irinde, genzura inama uhabwa mu gihe ikigeragezo kikirimo. Inama aba ari nyinshi, ibigerageza aba ari byinshi, ariko n'abajyanama baba benshi. Abakubwira ngo kora gutya, gira ubwenge, wibinjiji, wisamara, wirangara, gira ubwenge nawe umwereke ko ufite ubwenge, uramenye nawe ibintu nk'ibyo bakakwereka. Inama ziba nyinshi, abakubwira ko uri injiji, abakubwira ko uri indangare, abakubwira ko wabuze ubwenge, abakubwira ko ari wowe batabyihanganira. Umuntu akaba yarananiwe kwihangana, akakubwira ngo kwihangana we ari we ntiyabyihanganira, nawe koko akagusemburaga, ugasara wari wifitiye amahoro yawe yose akayatwara. Umuntu akakubwira ko ari we yarwana, nawe ukarwana, uri umuntu ubaha Imana, ukisanga warwara ugiye mu manza, ukisanga Satani yanyanyagije nawe watoraguye, ukisanga uri kuzimura, kandi wari ufite kwirinda no kwihangana. Bene data, mbese niba upagani bakora gutya nawe ukabikora, uzahenderwa iki? Komera, gira ibyo wihanganira mu buzima. Ntabwo twemera byose kuko ntiturinjije, ariko tugira n'ibyo twihanganira. Hari ibyo dukosora bikavaho, hari n'ibimeze nk'imisozi duturana nabyo tugatuza, Imana yacu igahabwa icyubahiro. Imana ibaha umugisha mwebwe abari badukurikiye. Ni ngombwa ko ugomba kumenya agaciro k'ijambo ry'Imana. Twari ku ijambo ryitwa gukomera ikigeragezo gituye. Waba ushaka gukizwa, ahari wowe n'ingorane kandi zigusanga utanakijijwe, ahari wowe n'ibigeragezo bigusubiza inyuma wari ukijijwe, ahari ibyiringiro byagushizemo kubera ko wacogojwe n'amakuba n'ingorane, ariko uyu munsi wa none ngiye kugusengera. Urashaka gukizwa? Urashaka kugarukira Imana wari warasubiye inyuma?
wari waracogoye urashaka ko Imana iguha imbaraga, reka dusenge ubundi Imana ikwere umugisha. Mana yacu, ndagushimiye kubw'uyu nguyu wumvishe ijambo ryawe. Ijambo ryawe rifite imbaraga, ijambo ryawe rifite ubutware. Mu izina rya Yesu, uyu nguyu ndamusengeye, ntabwo yarakuze, ibigeragezo byamusanze mu butamenya, umwijima umubana mwinshi mu ntekerezo, yigira inama zimworeka zimurimbuza, kandi koko aragerageza arirwanirira, bimwe yisanze mu ngaruka zabyo, ibindi yisanga yaragize ingorane ziturutse kutamenya. Ndamusengeye ngo umubabarire, umucyo wawe umurike mu mutima we no mu ntekerezo ze, uhindure imyifatire ye. Uyu nawe yari yarakumenya asubira inyuma kubw'ingorane n'imisozi yatinzeho, iyo yose yahanuranye nawe, nyamara agera aho akujya kure, ararambirwa ararangara. Ndamusengeye ngo umubabarire, imbabazi zawe zibe kuri we. Uyu nawe wacogoye, musabiye imbaraga. Uw'ibyiringiro byashizemo, musabiye ibyiringiro. Uyu nguyu nawe ufite ingorane n'amakuba, yararondogoye arasakuza, imisozi imubanye myinshi, ariko ndakwinginze ngo umurengere, kuko uri igisubizo cy'ibibazo biriho. Wamurindiye muri iki gihugu, wamugejeje muri iki gihugu, arahisanga atarabihisemo kubera umugambi wawe kuri we. Abari kugeragezwa n'amateka y'umuryango, abari kugeragezwa n'imiryango, abari kugeragezwa n'abavandimwe, abari kugeragezwa n'inshuti, abageragezwa mu kazi, abageragezwa mu baturage, abageragezwa n'abo bavukana, abageragezwa n'ababayobora, abageragezwa n'abakoresha, abageragezwa n'abo bakoresha, ndabasengeye ngo bose bagirirwe neza nawe. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Gushimira ibyo nkuragije biri imbere, icyubahiro ni cyo mu izina rya Yesu, amen. Imana ibagirire neza. Birashoboka ko nawe waba ufite icyifuzo, nawe waba ushaka kugisha inama cyangwa